hahandi cyane ugomba uzapimuza agahiye. ubwo ushatse kutubwira ko akanusu umaze kukirenza. akanusu ariko kaba ari gato da. urambwiye ngo ntabwo ariko ikibazo nuko ushobora kugisomeza ikigage. oya se kandi reka da cyagikose hari kirari. ariko ubwo ntabwo ndi Nyamagabe mu mujyi nk'uko inzira wayiyoboye, wari kumanuka gato ukamanuka ukagera Gasange ukagera Musange, umurenge wa Musange. noneho ubundi buriya atuyobora gato yari kugera wenda nko mu Byimana cyangwa mu Ruhango akata umuhanda w'itaka, akagenda akikiye aho hantu kuko umurenge turimo wa Gasange wa Musange ufatanye na Cyabakamyi ya Nyanza, ufatanye n'akarere ka Karongi hakurya, ufatanye na Kabagari ya Ruhango. nibyo maze Rose izi mikoro reka tuzikurekere uganire n'abanyarwanda batuye aho biteje imbere, ndetse muze no kutubwira ishingiro ry'iterambere ryabo aho bakuye igishoro. umwanya n'uwanyu. Yego, urakoze cyane Bright ndetse na gato. Twaje rero twageze aho ngaho Musange nk'uko mwabyumvise bagenzi banjye banyakira. ntago ntinda mu kanya ba Bright bavugaga bati ushaka kamiliyoni, nanjye ndakubwira ko ushaka miliyoni, ushaka magana, ushaka miliyoni pana kamiliyoni. Ushobora no kujya muri BDF nayo rwose ifite amafaranga iri gutanga, na amafaranga yishyurwa bayita inkunga, ariko ashobora no kuba n'inguzanyo kuko urayafata ukishyura. Turi mu bukangurambaga rero turi kumwe na BDF, aho abanyarwanda bose mugomba kumenya ko ushobora kugana BDF ukabona amafaranga y'inguzanyo unyuze mu kigo cy'imari ukorana nacyo cyangwa se muri banki ukorana nayo, hanyuma nawe ukabasha kwiteza imbere. Turaza gusoza ikiganiro batubwira navuga ngo product bafite tumenye n'izo arizo kuko dufite n'umukozi wa BDF. Reka no gutinda, ndi kumwe n'umugabo witwa Majyambere Elias, nicaye mu nzu akoreramo, ni ku isoko rya Masizi, siko bavuga? Yego, ndi ku isoko rya Masizi naho muri Musange Nyamagabe, ahantu ku gasoko, ariko afite inzu akoreramo, akaba nabonye yinjira no mu gikari, numva umwana avuga ashobora no kuba ariho atuye. Naho ari rero afite company akoreramo, yarangije amashuri yisumbuye, aravuga ati reka nihangira imirimo nkore. Majyambere Elias uyu munsi tumusanze, navuga ngo ni papetero hungu. Yaje kugana BDF muha inguzanyo ya miliyoni 5, ariko so yahereyeho kuko iyo nguzanyo yahawe na BDF yibufashe muri 2023, yanamwe kazayirangiza muri 2027. Mbese muri makera buri myaka 2, kandi ari kwishyura neza, ndetse afite inyota yo gufata yandi kuko ngo bazanayamuha. Reka twumve ukuntu yatangiye business nk'uko ikiganiro ari kazi ni kazi, hanyuma tuze kugera ku buryo yashatse kwisunga banke, yashatse kwisunga BDF anyuze mu kigo cy'imari, hanyuma BDF ikamuha aya mafaranga miliyoni 5 akayongera kuri duke yari afite. Majyambere Elias, ariko uraneza? Ndakwikirije n'izange zose. Umeze neza? N'izawe zose? N'izange zose. N'inka? Nizo zikirizaga kera. Aho ngaho warunsinze. Ariko ndagira ngo twinjire muri business yawe tubanje kumenya, nyuma yo kwiga amashuri yisumbuye waratekereje uravuga uti gukorera abandi bishobora kuba bitazankundira vuba, kwirukanka ndi mu gushaka akazi, reka nanjye ntekereza ibyo gukora. Waje gutekereza gute nyuma urangije amashuri yisumbuye kugira ngo utangire business yawe uyu munsi? Turaza no kugira ihagaze. Murakoze cyane rero bashyitsi bahire, mwatugendere tubazi kuko si ubwa mbere dutaramanye, dusanzwe dutaramana, turi intore twese. Yego, ndabyibuka nkirangiza segonderi, nabonye buruse yo kwiga muri Kiye. Nabonye buruse yo muri Kiye kuko mu rugo turi abana babiri, undabona iyo muri Kristi. Profite no kazi nyine twagiye Nyamagabe kuko n'abana babiri bigaga ku mubyeyi umwe ngo bahe buruse. Nuko uwo tuva indimwe atombara yego ntombora oya. Iwanyu barabatomboje kugira ngo babone uwo bashobora gufasha mu bushobozi buke. Kuko twari babiri ku mubyeyi umwe, mwari n'abahanga twese. Nuko rero mu gihe murumuna wanjye ndamubwira ati rero wowe unshije ubushobozi bwo kujya kwiga kaminuza kandi bazakurira, nyiherera hene yawe y'umutama. Aguhaye igishoro kigana. Nagiye kwigusha kuhana, ndabyibuka yayigushije mu 27. Ubwo nirukanka kubikoresho kugira ngo ndebe ko nabona udukioske, ntangira kwicuruza miti. Wamaze kugurisha ihene? Ariko ni ndamahirwe buriya twe tujye ku ishuri, ntabwo ne kuno ko musapotinga mufasha twatuntu tw'abanyeshuri ngo no by'umutekano n'iki n'iki. Ubwo umwe yakomeje amashuri ndafata ubucuruzi ahereye ku ihene
y'umuvandimwe yamutamuye yego ubu nabwo sindayimwishyura kuko kuyimwishyura ndacyari urugendo rurerure none ubwo ngubwo rero nyigurishije ntangira kujya nicuruza miti hara hepfo ku gasima wicara hano ku gasima mu mutaka uko ngenda nkora saving muri ufite agahinda kenshi k'ukuntu urase kwiga kaminuza ntabwo nari kumugirira agahinda kuko rwose ntazishokera rimwe yego nanjye igihe kizageraho nanjye njye ku ishuri nuko rero ko ngenda nkora savinga muri sako urumuri rwa Musange sako niho nakoreragamo nayo mfitemo konti nkirangiza yifunguye 2014 uko nkoreye make nyabika MTN ngirira icyizere ma kioske tezino kioske zane imbere nizanjye ezingahe ebyiri Airtel na MTN zose raziguhaye uva mva mu mutaka njya muri kioske yo ni evolution ya mbere bo babiguhaye ku buntu MTN bitanga ku buntu ntago igigurisha yego uko ngenda mbitsa amafaranga muri sako na sako ikabona ko ndumufatanya bikorwa wayo ntigire ikibazo ngeneraho kandi nkanitwara neza muri discipline mbega ubwo none uko ngenda nzamuka gake mbika nza kugura akamashini kamwe watangiye gutekereza papeteri nkodesha n'umusaza sebasaza hano ruguru ya Soni ubwo ndacyari muri kioske ariko ndashaka gukodesha n'inzu kugira ngo nimuriremo services zire uragura agakoresho ukabika nkagura agakoresho nkabika dore niko kano tugezeho ubwo urumva navuye mu mutaka ngenda nzamuka etape par etape ariko nkibuka ko udufaranga mbonye ngomba kudushyira hehe muri sako kugira ngo itumbikire uko kagenda kiyongera agafaranga inza kugeraho noneho nkiri mu ikode nza kubona umuterankunga wa BDF yaramfashije none se BDF wayigannye waratangiye gucuruza waravuye mu mutaka no mu mutaka hari ugucuruza umutaka bwari ubucuruzi bambe muri kiosk MTN na Airtel taraza wenda simbizi baguhaye wagiye muri BDF wamaze kubona aho wicara handi hitwa papeteri nyine nakodesheje na ruguru hari inzu nakodeshejemo nakoreragamo nziza cyane ariko wari ufite igishoro kingana gute nari mfite miliyoni 4 yari yaragwiriye ihene yakugejeje kuri miliyoni 4 buriya ikintu cyose no kwihangana no gukora ufite n'intego yego ariyo target then ubwo nkigera muri nuza hari haruguru ibikoresho ko byari bikeya nkabura ukuntu na progretinga nkabura ubufasha ubwo mfite miliyoni 4 ariko urumva ko nyine sinitazanuye sinisanzwe uri mu bukode ndi mu bukode za kioske wazishyizemo abakozi cyangwa bikoraga icyarimwe nazishyizemo abakozi kuko nagiye mu nzu nono byafashe imyaka myinshi oya muri 2014 nibwo narangije 2022 ntangira kujya vuga ngo mve muri kioske namaze kuguza amafaranga maze kuguza amafaranga mvuga ngo mve muri kioske nge mu nzu urumva ko byansabaga igishoro cyinshi cyane kureba ibikoresho ibizuzura inzu detail urumva ko byari ibintu birenze cyane noneho nza guprofita okaziyo haza BDF baza batumopiliza BDF gukora esiteyite bwiza bwa nubuhe then baruka mu bambere barutse mu bambere rero niko nagiye bangurije miliyoni 5 zihora n'izindi n'ifite nagura ibikorwa siberi machine ndamashiniza ngura ibikoresho byo mu bukwe ngura intebe ngura sonorisation byose mwagiye mubireba nkora services z'irembo no zanyi services z'irembo ibibazo byose nari mfite bigenda bigabanuka na rubu ngubu ndacyari kwishyura sako ariko nyine mfite icyizere ko nejo byara bitunganye ubwo ndagenda uko ngenda na updatinga ku kintu njya muri sonorisation ndayirangiza njya kwiga ibintu bijyanye no n'iby'inkiko njya kwiga ibintu njya kwiyatasha ku mabanki njya kuri banki ya Populaire ngira umwagent njya kuri banki ya Beka ngira umwagent MTN bwumva ko yaramaze kuyanje yego none yawe nabonye n'inzu yawe ngo yitwa nguki ngo MTN ni shop ngo MTN shop express ya Musange nyine nijye wihagarariye niho wihagarariye ubu bikoresho byose bya MTN nubwo ushaka ikintu i Kigali ubu nta muntu kigi Kigali aza hanga nkahita mukorera nk'uri i Kigali niba ushaka telefone zirahari ko ntazo nabonye hano ziri muri kioske kuko ariho habari hanze hagera aho umuyaga ubwo rero BDF urayigannye ujya mu mabwiriza yayo cyangwa se amasezerano miliyoni 5 barazigukubise zihuye na zindi enye washyize mu gishoro utagifite mu ntoki uguza amamashini nambwira abateze abatwi Radio Rwanda ko ahandi imashini zo zirahari rwose z'uyu mugabo Elias wahereye ku ihene ifite aho yamugejeje
ndetse na BDF ishyiramo. BDF nkibutse ko ari ikigo gifasha gishinzwe gutera inkunga imishinga mito ndetse n'iciriritse, cyane cyane ariko bakibanda ku bagore n'urubyiruko, ariko n'abandi bakabaha, cyane cyane kuri turi kuganira ari umugabo, ubwo turaza kubikurikira byose. Afite mashini zitandukanye ngaha yaguze, afite imprimante nziza y'imprima impapuro, ukandika muri mashini ugasohora urupapuro, afite mashini ikora ibitabo, afite mashini ifotora impapuro, afite mashini isikana, afite isohora amafoto, afite yandika. Ubwo nyine na computer birumvikana ntago afite imwe, kuko hano imbere yacu ndahabona izigera muri 3, ngira ngo nuko nguko ibyo bihagaze mu byo mbona aha ngaha. Aha rero urakomeje urakora urakomeza urishyura. BDF urayiha amafaranga yayo neza cyane rwose. Ndi umufatanyabikorwa mwiza. Ukuntu BDF nyishyura nyine mfite tarifu ngena nyishyura amafaranga, ngenda nyiha amafaranga kandi nkayahera igihe, nirinda kuraranya cyangwa ntindaho n'iminsi 2 nyashyiremo mbere gimba nayakoreye. Aho ubashira hange ku kwezi 1,100 1,200 mukanya wambwiraga ko aya mafaranga wayafashe mu yasa nkaza kunganira bazahajwe na covid, kuko bafite BDF ifite ibyitanga bifite amazina mbeze cyane rwose. Urakomeza urakora no hanze kioske zirakora, ubu ngubu nkaba mfite ibintu nimirije. Ndagira ngo noneho mu buryo burambuye BDF imaze kuguhera amafaranga miliyoni 5 kugira ngo ubashe kwishyura credit wafashe no kugira ngo ubuzima bukomeze, kuko hari n'ibindi wagezeho. Aha wambwiye kari wawe inzu ari yawe turimo, no nyuma baratuye. Ibindi wagiye winjizamo gake gake, wagiye nkubivugaho, irembo rirahari, ndagira ngo here kuri kimwe ugenda ukitubwiraho. Ubwo nkimara kubona nyamafaranga ya BDF mva ko nayo professional kazi yo kuba ndi mu nzu, narabanje nabwo atekundi kukinirwa buri munsi nkodesha, washaka ukuntu nagura inzu yanjye. First of all inzu watangiye kunguka kandi unishyura banki. Nabwo nafite miliyoni 9, kandi ubwo nafite miliyoni 9 izo zari zegamye. BDF amaye 5 nanyi nongera enye zari zegamye, ubwo ziba 9. Ubwo kandi n'umundi nasanzwe nkora, none uretse mvuga ati reka nguremo inzu ya miliyoni 5. Ariyo yingi turi kumura kikeya, ari nziza cyane. Nyikorera amaturotsi hose, nyikorera gahunda. David na ifite plafond nziza ya zarangete tona mu mazu yose meza. Zirahenda cyane. Ubwo nkomerejeho njya kugurira mashini, banza ngura sonorisation. Sonorisation reba ngiyi ni mixeri, zirandi sonorisation hanze ni bya bafure ni cyane. Wadutije na bafure tugushimire. Ubu nuvango abadukurikiye Radio Rwanda hanze ku gasoko hari bafure twashyizeho ku buryo umuntu aratwumva atatwegereye ari hanze ku gasoko cyane rwose. Byiza bihori wacu. Uko ngenda mbona agafaranga n'abakakameze sako nayo buriya n'umufatanya bikorwa mwiza. N'abayobozi baza bakatugira inama ati se kubimeze gute, buriya n'umukozi wa BDF nawe ni muzima. Yazaga kudusura akadubwira ibyiza, akadukangura umunsi kundi akagenda tuba hafi. Ako kabandi basa nkaho batinya inguzanyo. Umuntu aravuga ngo ndafashe 5 za BDF ninzibura bizagenda gute yasako cyangwa se cya kigo kimari cyampa amafaranga ntago kintereza imitungo. Ubwo bwo bugafata umuntu ukamuherana. Biterwa n'abantu baba baraduhaye inguzanyo, kuko babanza kuza mbere kutubwaniriza ati turabona icyo ari amafaranga kugira ngo wongere ubumenyi bwawe, wongere ibikoresho. Ya mobilisation batubwigenze neza, nibwo na bya bintu bifata mu ufite certificate. Kandi nta muntu ufata inguzanyo ukora business avuga ngo azahomba. Icyo gihe azahomba ntiyakirirwa ayifata. Niyo mpamvu rero ibyiza n'ibitangaza baba batwijeje nibyo twubakiraho. Rega nabo nabaremye. Barakuremye nawe. Hanyuma rero irembo ryo abanyarwanda benshi bazi service z'irembo barazizi. Harimo service nyinshi cyane zitangirwa ku irembo. Watubuye kongeyemo n'iby'inkiko. Mukanya nabonaga hari umusaza uje, mbona uramubwiye ngo ni imanza, mpita mbona ko uhita unabibona ukabimenya. Waje kwinjira muri sonorisation. Ubu sonorisation ukora iki muri aka gace? Ukorera hehe muri aka gace ka Nyamagabe? Muri aka gace ka Nyamagabe giye hano nkunda guproduce sonorisation. Umurenge urankodesha cyane. Umpakazi ndawushimiye. Umurenge wa Musange. Rimwe na rimwe hegenge ni Nyamagabe mu mujyi. Banshima baza bakareba product ifite bakazishima ati ntande twazibonye. Iki gihugu kibaho ni kimwe gusa, ni cy'u Rwanda. Ati ntande twabonye byiza nk'ibi ngibi. Ati ngurure Nyamagabe. Ubwo nkafata rutemikirere nkagiye Nyamagabe. Rutemikirere uvuga niki? Ni moto? Imodoka. Nayo gazabe rutemikirere. Ubwo nkagiye Nyamagabe nkakora akazi nkari mu nataye nanga Nyamagabe ntafana ubone hano ruguru. Ubwo noneho narangiza ikaduha. Bakakwishyura ugataha. Bakanyishyura ngataha.
ikaduha nkagenda nkakora ibikorwa byabo. Kaduha n'umurenge wegereye uyu wa Musange. N'umurenge wa Mugano ndawunda usapotinga. Na Kabagari hara muri Ruhango. Mugano si Karongi? Mugano ni Nyamagabe ariko ihana imbibi na Karongi. Igahana imbibi na Karongi. Aho hantu hose ngenda nshakashaka amafaranga. Ubwo ni mu bukwe cyangwa se umuntu afite ibindi birori bito akakubwira ati ndashaka sonorization. Ibirori byose ngenda bitaha. Nkagiraho noneho n'intebe. Murareba intebe nziza izi ntebe urazikodesha cyane rwose. Intebe z'umweru n'ubururu ubanza ufana ya kipe. Ya kipe ya peri. Ikipe na peri ariko n'izindi ni ikipe ariko nyine buriya nyine niyo mpamvu y'aya mabara umuntu agira iyo afana. Okay, ni byiza turakomeje n'ikiganiro cyacu. Ubwo uraje ugeze no ma invitation, uraje ugeze no muri kamera byose tubwira. Nyuma yabwo rero naze kugira kwitya ukugenda ujya mu mahugurwa bora twagize amahugurwa mu Bugesera Nyamatanga. Ari BDF na irembo nyine twa preja kutwongera ubushobozi mbega. Igende twigisha ibintu bijyanye n'invitation, igende twigisha ibijyanye n'irembo, itwishyuye n'iby'inkiko, bagenda baduha n'amasertifika. Ibyo nibyo kwishimirwa rero kuko buri ubonye umusapotinga ugufasha ati ngwino nkugure ibyo yari ufite agenda byongeraho niyo yavurise bavuga ko umuntu wese ubu se invitation abantu bakugana umuntu wina agiye gukora ubukwe agiye kushyingirwa agiye gushyingira arakugana akaguha design ya invitation yose izi mashini zirabishoboye cyane rwose ahubwo nibyo bishoboye gusa nibo bishoboye gusa nibyo bifite mu mutwe kuko babinyigishije none ngiye akazi kaino kubishyira muri mashini ariko wize iki muri secondaire nize lettere muri secondaire wagira ngo wize icunga mutungo cyangwa economy ariko ahantu hagana ifaranga hose aho imbere yacu ndahabona kamera zisa nk'izihenze ibi bintu byose ubishoramo urumva nta bwoba ufite cyane cyane ko ugifite credit ya BDF. Ahubwo izi kamera nizo zimfasha kwishyura ya credit kuko izi kamera hagiye nk'ubu ngubu yo ndi hano nkabona umuntu aza kumwangura ngo urikire birthday nzagera nkayi kamera mfite n'umukozi dukorana ntago ngiye ikibazo cyo kuri kamera iyo ndi hano iyo ndi muri sonorisation mba ndeba kuri sonorisation ariko mfite na kamera ubwo mfite umukozi dusimburana nyine ako ufite muri babiri turi babiri izi mashine 3 muzikoresha muri babiri izi mashine tumfite abantu nigisha aha n'umuntu ushaka guhugurwa kuri service z'irembo uraza rero ko bazanye ibintu bya byikorere hari abantu ni umuturage araza nkamubwira ati byikore nka mashini uko agenda typing agenda amenye n'ikintu na orange bura nayo akakwishyura akagenda akanyishyura ubundi akagenda ambwira ati nabonye umuntu ahangaho rutabandi ako kantu kabyikorere gasubiremo kuko abantu benshi batakaza amafaranga yabo bakora urugendo urabona hano ni hafi y'umurenge wa Musange ashobora kuva mu kagari ko hirya kakure kandi ashobora kubona nk'umuturanyi ufite telefone ya smart byikorere umuntu ashobora kuzuka muhugura mu gihe kingana gute ukamwishyura ngahe kugira ngo nawe abajya abasha kubyikorera atabashe guhaguruka mu rugo. Ubu abantu bose bamenye ikoranabuhanga iyo tuvuze byikorere haye gihaza hano adafite telefone nkamutiza mashini nkamwereka uko yinjiramo ariko iyo afite telefone ya smart cyane agatusha turamubwira agakanda akanyenyeri 909 urwego yese akimara kwinjiramo service z'irembo nyine akabona ibyemezo by'amavuko akabona ibyemezo by'uko ari ingaragu kwishyura mituwele ibyo ni ibintu abanyarwanda bimusange batanga bamucangahera ko numva ari ibintu byoroshye mwemprimera 200 giye kuko abafite telefone ye mwempre cyangombwa ubwo akaya prangira cyangombwa kikajya ku murenge umurenge wa Musange ukacyemeza yego kikaza cyanetseho nyine ko ati ibi bintu sinenze kubibahanga bikamutangaza ukuntu abonye service yicare hangaha nawe kumva nawe ari ikintu yongereyeho. Okay, ako kantu nikeza uvuze abanyarwanda bose benshi nako ntawe udakenera service z'irembo bakwiye kumenya akantu kabyikorere kugira ngo harako nanjye nagusobanurire mu kanya buriya gukwiga ni byiza. Turakomeje tugeze kuri service za bank ahangaha noneho bari n'umwagent wa bank aha ndahabona ama bank ntabonye muri uyu murenge nabonyemo Sako sibyo ni nayo yonyine hano turahabona beka yacu turahabona Populaire ibi byo ko ngo bisaba igishoro Elia ko nuvize ngo bisaba igishoro ibi bintu byo wabyinjiyemo nkimara kubona kapitale buriya tubonye igishoro BDF miliyoni 5 buriya yazicunze neza zibyara 10 20 and so on nkimara kubona rero amafaranga nibwo nahise niyatasha ku mabanke kugira ngo mbe umwagent wabo kwa kuni mbona flotte mbona bikira umuntu mubikurira ivuni ko naye MTN yari umusupporting ifite umumotari horo duha
serivisi. Iyo mbuze amafaranga kuri beka mfata telefone nkahita nyashyira kuri beka nkabikurira abantu dufite ahangaha no twishyura umuryango wa FPR Inkotanyi tuwishyurira hano umusanzu wa FPR Inkotanyi tuwishyurira ahangaha rwose buriya ahangaha no ku cyicaro cya beka muri Musange niho abantu bashaka kuvirisa ama school fees za minervare bazishyurira ahangaha. Nyuma kubona rero iyo kapitale ya za miliyoni 5 ya BDF yaduhaye nahise nuririraho ati ko mbonye se occasion ni gute nayi profit itangiye njya kuri banki ya beka bara ni umufatanye ukorwa nawe mwiza cyane baradufashije baduha service bara beka ngaha ntihageraga ariko umaze gufungura abantu benshi amakonti ubu umuntu wese zigakoresha beka uricara ngo gafungura konti y'umukiriya cyane rwose uri umu agent turabyemerewe hanyuma bose bakakwishyura ari beka ari populaire nayo MTN urumva ibigo bibiri bitatu ni komisiyo bine n'irembo urumva waragafasha ahangaha turi mu buryo ariko ibyo bigo byose MTN beka ako na Airtel sinyisiga Airtel Tigo beka populaire irembo na simu swap abantu batema bose nabo ni muri MTN cyangwa Airtel. Ibyo bigo byose usa nkaho ukorana nabyo usije gukorana na byinshi tujya mu irembo haraza iby'ubutaka haze polisi hazi z'inkiko aho hose uhasarura amafaranga cyane rwose nta service iba online itagira amafaranga baduhemba komisiyo yego babahemba komisiyo. Ikintu kikwinjiriza muri ibintu byose ututuzo two hanze twa MTN na Airtel nibi bintu byose ukora ikintu ubona kiri kwisonga wavuga ngo nicyo kiri main mu byukora byose cyo nubakiho ni irembo. Buri irembo harimo service nyinshi cyane za attachment iyo maze ukazongira rero iyo maze gushingira abageni muri system z'irembo hita mbakumbuza sonorisation nkahita mbakumbuza cameraman nkahita mbakumbuza invitation urumva ko kimwe ari amafoto amanitse hariya yo ariya nijyo yakora n'ubundi hita mbasimbuza kubaza abadekora decoration hita mbasimbuza kuzabakorera amafoto ari muri cadre y'ubukwe nateguye nashyize muri salon urumva ko rero ni evaluation main ni irembo azari ku irembo aje wangiye gukoresha cyangwa iki niki ariko nkahita mobilizamo n'ibindi cyane. Okay, ni byiza cyane turakomeje n'ikiganiro cyacu kazi ni Radio Rwanda uteze amatwi akakanya tukaba twimure studio zacu mu karere ka Nyamagabe ndi mu murenge wa Musange ni mu kagari ka Masizi ndetse ndi ku gasantre ka Masizi n'isoko ryitwa Masizi turi mu kiganiro cyacu kazi nkuko nabikubwiye ndi kumwe n'amajyambere Elias akaba ari umugabo mbona rwose ufite imbere arahafite cyane uko mubona umugabo watangiye agurisha ihene wumvise ukuntu yayigurishije babonye Bruce ari babiri kujya kwiga muri kaminuza ari babiri ariko babona bitazavamo bakora tombora watombora oya aza ko yaratomboye oya umuvandimwe wa muhena arayigurisha hera aho ngajya kuri mitu yaracuruza ndagira ubwo nasubiriragamo umuntu utabashije kubyumva navuga ngo ni ihene yabayigishoro arakora ariko na BDF iza guteramo iza kumwongerera igishoro iza kumwongerera imari arakora. Elias umuntu duteze amatwi afite amatsiko ukuntu utekereza akanongeramo kandi wongeramo kandi wavuze byinshi wavuze sonorisation services z'inkiko invitation kamera ubwo n'amafoto ntasigara uvuga intebe zirahanga ukodesha uvuga services ziremba ari naho uvuga uti niho nibona cyane uvuga kuba umwagenti w'amabanke beka na populaire uvuga kuba ugifite tuno tuzu twa MTN hanze ntabwo waturetse ngo uvuge ngo mpari abandi nuwazana igitabura cyane kuko wakiroriye ukagihuza ukamuha ndetse hariho nibyo mbona hanga ucuruza amakraseri n'ibindi uragenda wungura wongera imbere hawe. Ikintu cya mbere nashishikariza abantu ni ukwigira imbere hawe urahateganya ute? Ndateganya kuzagura agakoresho gahinda reka da bashaka kujya udutera ivumbi kuko bitewe nuko ibyo nkora n'ubundi birunguka kandi ntibijya bisaza bwo icyuma ntago ari boutique vuga ngo wenda nakuyemo iki cyagize biri ni ibintu bihoraho ngaho nuko biproduce kwikuramo amafaranga for saving ko saving muri sako umuntu wicaye munsi y'umutaka ugutekereza nakamoto ni imodoka nakamodoka ariko nzahera kuri moto kuko ariyo ya rubanda rugufiya moto nubwo wayibuze n'ubushake ubuse nta bindi wagezeho birenze n'iyi nzu ufite hoya nyine cyambere ni ibyangombwa kandi umuntu amaze kubona ibyangombwa none agiye kureba iki cyangombwa gigenewe iki ariko byose nizeye ko nzabigeraho. Hari abantu rero bazi ko mu cyaro nta mafaranga hari bakavuga bati
naza kuhakorera naza gukorera Musange nkazacyura iki Oya. reka nzamuke njye ruguru Nyamagabe cyangwa njye ku buhanda hirya muri Kabagari. Wowe wahisemo kuvuga ngo reka nkorera aha iyo ni ngaha imyumvire y'abanyamugi. aha niho iwanyu. iyo ni imyumvire y'abanyamugi ko twebwe mu cyaro byose biva mu mujyi bikajya mu cyaro. iyo itanga umugisha utanga mu mujyi ikawutanga no mu cyaro. bose ko kimwe gwe mwavuye i Kigali mukaza ngaho i Musange Twaje kukureba uretse urumva yo ntaza kuba mpari mwayikureba ndero no niyo mpamvu twaje ahangaha i Musange kugira ngo natwe nyine tuhagire. reka vuga ngo n'amafaranga arahari n'amafaranga arahari. ibyo dukora byose birinjiza nta kibazo. hari abantu bajya bagira gutya bakagabana n'amashami. Icyo kintu urateganya ko nubona amafaranga uzagira n'utundi tuntu hirya ukora. nteganya kuba nagikaduha kuko ariho hafi. ariko na hano ntuhasige ahangaha nyine nko nta kandi kumba. nta kandi kumba n'abangiye gufungura Nyamagabe. ibyo bintu byose ukora habonetse ubukwe bwo gufotora harimo n'amafoto harimo na kamera harimo ibintu uri gukora ahangaha hari abashaka serivisi za banki. ibi bintu byose n'umukozi umwe ufite ugufasha ubwo si bakeya. ntabwo ari umwe ahubwo ni kumwe dufatanya kuri sonorizasiyo na kamera. kuko nk'umugore se ntazi umugore wanjye azi gukoresha nuza azi gukoresha bino byuma byose bya computer aradekarara. iyo turi mu ntuza mu bukwe wowe iyo ndi kuri kamera undi aba ari kuri sonorizasiyo. uko ngena ncunga ubukwe nyine kamera ko zifata neza nawe ari kuri sonorizasiyo abikurikirana neza. yego urateganya kuzafata andi mafaranga muri BDF cyane rwose. ariko ntago bagora ni inshuti z'umuryango. zubaka umuryango zirema abantu icyizere mbega zaguha ejo heza. ejo heza ni ijambo ryiza cyane. turagana ku musozo kugira ngo nganire n'umukozi wa BDF kugira ngo agire utuntu abwira abanyarwanda dukeya dushobora kuba twibazwa na benshi. ariko mu kanya nari nkubajije ngo imbere yawe urabona gute utangira kuvuga ngo icyo nshishikariza abantu no kwigira. ubu ngo uhaye mikoro niwe bahaye ijambo urashaka kubwira abantu kuva mu bukene nk'uko nawe wari uburimo ndetse bukubuza no kujya kwiga kuko ibonye batari bashoboye. uhera kuri iriya hene urazamuka ngo uhaye mikoro urababwira iki? ndagushimiye amararo wamfuraho kandi angaho unsanze ni iwacu ni n'iwanyu. ndagutangirira kera nyine nkirangiza segonderi. urabwira iki abanyarwanda baguteze amatwi? icyo mbwira abanyarwanda cya mbere ni ukwigira no kwihangira umurimo. guhanga umurimo ni ikintu cya mbere no kugira serivisi nziza. burya iyo umuntu afite serivisi nziza n'abantu baramugana. yego nkashishikariza abantu ko aravuga ngo ndahera kuki inkunga give zaduteye n'inkunga nayo give ngo baraziririye barya amafiriti bagura amaradiyo nibyo byishimo by'abantu. ubwo gihe nahereye ahantu rero bita ku ihene ndazamuka njya mu mutaka no gukurikiye ubwo yabikora bigakunda. ntabwo ari ibintu bishaba igishoro cyinshi ahubwo saba kwihangana no kunyangamugayo. ubwo noneho rero nza kugeraho noneho mobiliza abantu benshi cyane bagenda banyura. wenda ibyo ngibyo turasa nk'ababivuze ahubwo mu gusoza n'ubundi nta butumwa burenze ibyo wavuze kuko wababwiye bumvise ko umuntu akora bigakunda. ufite benshi muteganya gukorana tuguha akanya kanyuma nkakira umukozi wa BDF. mu gusoza rero kuko nyine uweza umwanya uba ari mutoya cyane ariko dufite byinshi twagezeho. nashishikariza abantu ko kugana ibigo bya BDF no kwigira. nanababwira ko uwankenera wese yakoresha kuri nimero yanjye ya telefone 078 350 1875. reka nsubiremo nimero yanjye ya telefone wankenera kugira ikintu yambaza 078 350 1875. bivuze ngo ntuzakugana ashaka serivisi wawe ntuzakugana ashaka ubujyanama n'ibindi byinshi cyane ko mwakorana. ngira ngo nagushimira cyane. murakoze murakarama. ubwo kandi na BDF ngo warakoze kuba baguhisemo akaba ari tuganira. nyagasani yezu nabane nawe muhorane. arakoze cyane rero Majyambere Elias. ngira ngo amwumvise n'umugabo wateye imbere rwose byihuse cyane ku buryo ihene ifite ahantu imugejeje ariko harakana igishoro kigeze kurangaho ubu ngubu byawe umaze kugeraho birangana gute? ibintu byose maze kugeraho birigera muri 25. byiza cyane. reka nakira umukozi wa BDF nawe agira akatubwira mu minota mike cyane dusigaranye ubundi tugasubiza mikoro i Kigali. Fabien Bimenyimana ni umukozi wa BDF mu karere ka Nyamagabe. bagize gutya rero baratumanura batuvana kuri kaburimbo batuzana ku murenge uri ku mbibi z'akarere. sibyo? karibu cyane Fabien.
murakoze ndabashimiye cyane kuri uyu mwanya mumpaye umukozi wa BDF nitwa Fabien Bimenyimana ko mwamaze kubivuga. Yego nari ndi kuvuga ngo mwatumanuye muratumana mutuzana ahangaha ruguru nta bandi bahari cyangwa mwashatse kwerekana ko no mu cyaro hasi umuntu ashobora kwaka amafaranga muri BDF bigakunda. Ruguru barahari ubwo turavuga iyo tuvuze ruguru ni mu mujyi wa Nyamagabe ariko ni byiza ko ahantu hose tuhagera cyane cyane aho ari kure mu giturage kugira ngo na wa mukecuru cyangwa rwa rubyiruko rutabasha kugera mu mujyi rumenye ibiba. Yego ndakoze utubazo tubiri ndagira ngo nkubaze uko umuntu ashobora kumenya amakuru ya BDF kuko mu kanya ndi hano mu isoko hari abantu twaganiriye mbabaza ibyo bibazo numva ntibabizi. Ni gute umuturage uri hasi amenya amakuru ya BDF n'uburyo ashobora kubona inguzanyo? Umuturage uri hasi buryo cyamenya amakuru ya BDF twagiye tubikoraho ariko by'umwihariko bajye bitabira inteko tujya dutanga ibiganiro mu nteko z'abaturage. Yego aho ni hamwe ahandi kuri radio nk'uku tujya ducishaho ibiganiro bya BDF ahandi ubishoboye akatugeraho kwishami muri buri karere mu Rwanda hose tugiramo ishami rya BDF yaje tumusobanuro bwimbitse buhagije ahandi ni mu bigo by'imari byose. Yego cyane mu bigo by'imari kuko dutandukanye BDF no gutanga amafaranga n'uyabonye ayabona anyuze mu bigo by'imari cyangwa muri banki. Yego icyo gihe nk'aba ba hano cyangwa mu yindi mirenge ya kure y'umujyi nta murenge utagira umurenge sako begera imirenge sako dukorana bya hafi baza babaha amakuru ahagije nibiba ngombwa banatuvugisha bafite nimero zacu za telefone tubaha amakuru ahagije. Akabazo kanyuma produit mufite muri BDF ni zihe zishobora gufatisha abanyarwanda kuzigana bagahabwa amafaranga bagakora? BDF ifite produit nyinshi zitandukanye bitewe na gahunda leta yashyizeho harimo ingwate aho twishingira abantu bahabwa amafaranga n'ibigo by'imari bitandukanye bitewe n'ibyo dukorana ibigo hafi ya byose turakorana. Hari amafaranga yo kuzahura ubukungu bwazajwe na COVID ariyo bita IRF twatanze IRF ya mbere iya kabiri ubu turi gutegura n'iya gatatu abaturage b'Inyamagabe babimenye bakurikirana amakuru iya gatatu nimara gutangira bazaze tuyabahe arahari n'abaregenewe. Ariko iyo uvuga ngo arahari ko twese tuyashaka muzayabona kuyabona iyo nta kibazo dufite cyane nituba twujuje ibisabwa nimuzuze ibisabwa tuzayabaha. Ni ukuvuga icyo gihe hari gahunda leta yashyizeho ikavuga ngo umuntu wemerewe aya mafaranga agomba kuba ari uyu icyo gihe iyo byujuje urayabona nta kibazo kiba kirimo. Hari kandi bumva wakongeraho tugasoza kajyanye n'icyo ubwira abashaka kugana BDF? Kandi nongeraho ndavugira cyane akarere dukoreramo umuturage wa Nyamagabe wese niyumve ko amarembo afunguye muri BDF. Umuturage wese aze tumwakire tumugezeho ibyiza BDF itegura harimo kugera ku imari mu buryo bworoshye. Murakoze. Turagushimiye cyane Fabien Bimenyimana. Murakoze cyane ndabashimiye kubw'umwanya wanyu no kubw'aka kanya mu mpaye ko gutanga ubu butumwa ku baturage. Murakoze cyane. Arakoze Fabien Bimenyimana rero no mukozi wa BDF mu karere ka Nyamagabe yatumana tuzana aho ngaho muri Musange. Hanyuma kandi ndashimira na Majyambere Elias twasuye twicaye mu nzu ye aha Musange Nyamagabe Masizi mwumvise ukuntu yakoze bigakunda kandi nawe akora bigakunda. Hanyuma gana BDF nawe ubashe kugira aho ugera nk'abandi bose kandi nawe gukirigita ifaranga byakuryohera. Nari mu Kayiranga Rose cyari kiganiro kazi ni kazi nari Musange muri Nyamagabe ibihe byiza.